Eminyeto eyabanerwa mu ishaza erya Bucimbiri bagira ngo batungira amakuru nko barije kwejumba umukaruru akarabo municipality ya Kisoro sente zabo heze byentambara nibija kuzigarukibwa okuruga omukitongore cyebyo bururu ahamwe na ofisi ey'ekibina echa NRM ekintu ekitakora. Batugambira ngo tiziriho ahubwo turinda kuza kuronda kasente mu nakani mu town uragabaroni umutwise hiye hejuru yuko abasanzwemo bamenyereye gutora bazi ngo babona transport kubavana wabo kandi kabasubiza none umunsi kibayeho kigezaho gutorera bababwira ko nta transport iriho kandi bamwe bavuye kure bakoresheje imitwaro 3 kuza no gusubirayo turamanya ngo hano turabona aka transport ikano ngo twashanga tikari ngweno twashanga twine kutera karuru akeshonga tutatuye kutera karuru kabayusi kaba delegates kandi kumva ko twakazwaye kanuya abana babine konsana kugira ngo habagaho excess ka transport refund ari kugambaho na Neminyeto eyazira akaruru ori secretary wa finance hawa district ya Kisoro Hashikimana Joakim yabahamiza ngo office ya NRM muri Kisoro tetungire sente zona ezigenderire kwibwe Minyeto niko kubasha bo bucurera kugira ngo babase kureba okuba kubasa kutera akaruru. Umuti nise ndikuba byiza ukuri kwambaye ubusa turi kuyombera nta muti gura hasi niba muri kumva harabari isente zanyu sibyo NRM ifite office turukumvikana mumanuke muje ku office mubagize mureke kuyombera abere kuduco tujete administrative secretary dufite administrative secretary sente zose zizaga mu district zinyuraga kwa county ya Chairman wa NRM hawa district ya Kisoro Dr. Philmon Mateke yataho mushonga kandi yashaba Eminyeto yabanenda kuzira karuru okugira ngo babase kuzo mu karuru ariko bahamiza ngo office yabo tetungire sente zona ezo kuhereze Eminyeto hashire gifatagaho zibimo hede kutazi uyu ari kwabwira ngo isede ntazo bohereje iyo batazohereje amatora ntabasha guhagarara. Ebyo bikiri aho Kiza Sam yarangirirwa ngo wotina mwesimbireho ahantebe eyabashija eyeminyeto bwa district ya Kisoro bwa nyuma yo mwesimbireho okurwa mu karuru ubona insinzi ndashima Imana cyane kubwo gitunyujuje mu turi gushaka karuru byatugendekeye neza buri hamwe so tugerayo baratwakira abanyarubyiruko turi kubabwira ko tugiye kuzakorana nabo batwakira neza. Harerimana David Karisa yarangirira kuyarwa mu karuru ho mukasheshe kandi yaraganisa kushagika Kiza Sam Beka Nyigaba yatoranwa ngatine omumwesimbireho ahabwa abantu abine oburema kandi ndakubashima ko bangire n'ikizere bakongera bakanyuzamo nta gihakanye kandi koko abarema bavuye uyu munsi turi gutora igitsina gore ari kureba abarema kubera government yaduhaye uburenganzira bwo kugira ngo twitoranyirize abayobozi batabuduteranyirije bavuye mu magomborora bose 28 baje gutora nenda kubashimira kubwo kwihangana. Uri kurebe akaruru ho mu district ya Kisoro naye bare Daniel yayongezayo okutera kwa karuru ako kutorana uri female councillor aha district ari kujekera abarema bwanyuma yo kushanga ngo ababe bisimbireho bagwa makazi n'ubwaka kurondera indi zobera barabete mukagaruka mukatera kavu sweba eriye izoba twavara ngo Gasha kwa Adonia Tuheire ahabwa Tayari West.